Yo, my people out there, yeah, they come here. Good bad boy, shot a cool believer champion, most colorful way. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, the preacher, the canker, the teach, the vibrator, the sanitizer, wagwan say, the water dispenser. I am man, I am Mazina Shah. The isolation. Isolation. Bombo clad. We commander, na kureche commander tornado boy, tornado army commander, something like that. Cause oli munene big man, big man, big man. Why I say? Everything nice. We there. Yeah man. Na kunzuburyo munsi waje wambaye man. Kandi bagomba kubivuga wambaye urukweto rwiza. Murakoze kandi naje nirukanga saha nziza washize kuri pressure panaro nziza naza ntambaye niteguye neza ubu nago ari nago witeguye kabisa pressure aso yizese uhamagara mana ubu noneho witeguye waba wambaye gute niteguye kabisa byaba ari ibindi cyaba ari ikindi kintu kirenze wiki ngiye nimba naje gutya kandi naje niteguye damin ufashe umwanya wo kwitegura no kuvuga ngo nawe byagusaba gusubira muri shop. Hanyuma abanyarwanda bamaze kumenyera Kid Gaju kuri Yago TV show cyangwa se muhinyu za Justin sigaye yabaye yange yago. Oya? Nako Yago TV show. Oya, uri umushyitsi ariko kubera ikintu abantu mu muntu mira cyane bite. Nuko nkunda cyangwa nuko bera ko. Goliko. Eh. Eh. Okay. Gwaliko muganda wangu. Murakoze, murakoze. Yeah, man. Abantu benshi bati Kid Gaju turamukunda cyane dukunda ibihangano bye niba warabonye feedback z'ibigano twagiranye nabonye zaraje ari nziza cyane bavuga bati can't wait kubona izo ndirimbo wadusezeranya uyu munsi rero indirimbo ya mbere kuzo wabasezeranyije yamaze kujya hanze. Gira icyo uvuga indirimbo rero. Mbere na mbere ndatangira nisigura impamvu ingaruye hano kuri Yago TV show nuko ari byo nari nahavugiye mu minsi yashize. Navuze ko indirimbo njya kusohora nari navuze ko nari nabivugiye hano ko zizasohoka ariko naje nje kwisigura kubera ko twaratinzemo twagize akabazo ka tekinike ariko nabashimira cyane ko mwakomeje kwihangana so indirimbo imwe yamaze kugera hanze yasohotse ejo ku wa mbere amaze amasaha 28 isohotse ariko ready abantu nabonye bayakiriye bayakiriye neza kabisa byabi turirimbira makano gatoya byabi he uziko ariko akantu naririmbye hano ubushize abantu no muri comment ndimo ndabona ati abantu bahise bafata chorus y'indirimbo itaranasohoka so nabo tuzongera kuririmba hano indirimbo zitarasohoka ariko kubera ko yasohotse reka ibyo ari byiza tukimenyana imitima itaratokorwa I never forgot what you told my heart. Narakubonye, munakubonye, itwahuje amaso, mbonako nawe unyiyumvamo, yo. Gusa ntibyakunze ko dukomeza, baby girl, let's start over again, yeah, over again, yeah. Javi, niyo wandeba wabibona baby urukundo ndarufite niyo wandeba wabibona iburyo zitonde nibaza kubeshya nkuko ninge ugu bebo zitonde nibaza kubeshya nkuko ni Gaju yeah ya man byabihe indirimbo wasanga kuri YouTube channel. Yeah man, go Gaju. And subscribe to my channel Kid Gaju official kuri YouTube niko nitwa. Yeah man. Yeah. Kandi abamora bugufi bo bamaze kugera yo mukomeze indirimbo muyumve cyane mubwire nabandi batarabimenya ko indirimbo yageze hanze indirimbo yanyu.
Yaman. Nkuko yarabivuze umusanzu wa mbere wowe ukurikije kino kiganiro no kujya kuri YouTube ukandikamo ngo Kid Gaju official. Yeah, ndene byabihe. Uvuze kabisa ugahita ubona indirimbo byabihe. Urasanga n'izindi ndirimbo zitandukanye nka nzirikana nayo iri kuri YouTube channel ye n'izindi uri buboneho. Hanyuma kanda akantu kandi so subscribe. Hakirike. Akantu gasa ni mikro ya Yago TV show. Yaman. Kubera ko Gaju udashobora kumubona hafi ngo umuhe amafaranga 5,000 cyangwa 20,000 mukorera ako kantu konyine. Ako konyine kabisa karahagije. Urabura umuntu w'agaciro mu buzima bwanjye Yaman. Kabisa. Hanyuma dukomeze turiherwe n'ibihangano bya Kid Gaju. Hanyuma ndagira ngo utubwire indirimbo wabuze uti hari akabazo tekinike kabayemo. Abanyarwanda ndetse n'abakunda ubuzi cyo bari hanze y'u Rwanda benshi n'abandi bari no hanze y'u Rwanda bavuga bati Kid Gaju turategereje za ndirimbo turategereje bamwe barananyanikiraga inboxing ababwira ariko Kid Gaju ntago yabatenguha ndabizi ko arimo arabikoraho. Ako kabazo tekinike karakaye. Akabazo tekinike wenda byinshi nawe dukwiriye kubivugana ariko nyine amavideo abantu dukorana amavideo natwe uburyo tubikoramo hari byaratinzemo ariko finally bimwe byatangiye gukemuka indirimbo imwe yasohotse n'indi nayo iri bugufi. So nakwisigura gusa sinkene ngo mbasobanure byinshi ariko ahabaye makabazo ari njyewe nabo dukorana biratinda nyine kubera ko turapanga n'Imana nayo ikagena ibyayo. Hanyuma rero timu mwakoranye kuri video ya byabire ni bantu ki kuki aribo waganiye mu mikoranire yawe? Video yakozwe n'umuntu witwa Serge. Serge ni rugira Serge. So Serge nabonye video y'imwe ya mbere ya Payas ushuwe. Mbona yakoze video nziza nese mpamagara Payas namubwira umuntu nyine kumukorana nawe. So namuhamagaye muhereza indirimbo arayumva ambwira icyo bisaba turahura turapanga. N'umwana witonze cyane ucishe bugufi ukora neza wumva. So Serge niwe twakoranye kuri video na team yiwe sinaba bavuga bose simbaza ariko niwe head ya byose. So ndagushimira cyane twakoranye neza cyane kandi abantu bamugana ari gukora ibintu byiza cyane. Yaman. Ibanga wamusanganye uretse kuba yitonda kandi ibanga namusanganye nuko akunze akazi cyane kurusha ibindi byose byakuramo. Ni mushasha ariko urabizi ko abantu benshi nubwo waba uri mushasha hari abatangira ariko bashaka amafaranga cyane ariko we aracyarimo ashaka like kwerekana cyane icyo ashoboye. Icyo kintu narakikunze cyane ntabwo amafaranga arimo ashyira imbere ariko ahubwo akazi akazi cyane narabikunze. Kugira ngo umugane kandi hari abandi ba producer hano mu Rwanda bakomeye tumaze kumenya bamaze kugira amazina banakora ibintu byiza ukagana umusore wenda ukizamukana we muri production by'umwihariko mu gukora video wabitekereje ute? Ntabwo navuga ko abandi nabo turi gukutuzi video nagomba gusohora zombi ebyiri ntabwo ari umuntu umwe wazikoze. So ndi gukorana n'abantu bose ariko cyane cyane abantu amaraso mashasha buriya abantu bashasha baba bafite nyine ibintu bishasha muri bo. So icyo nicyo kintu niyo kalite ya mbere nashatse kugira ngo nkorane n'umuntu mushasha. Abantu bashasha nyine baba bafite vibe nshasha nyine. So siko mvuze ko bariya basanzwe bakora batakora neza ariko nabo bana nyine bagomba kubona iyo platforms bagomba gukora n'abantu basanzwe mu kazi kugira ngo biyongereho ubumenyi. Yego. Nabonye agomba guhabwa muri imirimo nyinshi kugira ngo abantu bamumenye cyangwa nawe ahabwe umwanya. So nagomba gukorana nawe kubera ko wakayiwe already ari yamukonfirminze. Ninde wacuranze audio? Audio yakozwe n'umuntu witwa King. Yitwa King muri Flyest Music. After studio yitwa Flyest Music. Uyu nguru urimo gukorera andi bumuntu muri iyi minsi? Ya niwe ukora indirimbo ziwe. Nawe njya gukora nawe indirimbo narayirikodinze kuri gitari. Twarayikoze kuri gitari mfite umwana ujya ucuranga muhageza kundeba mu rugo tugacuranga. Then twarayikoze chorus. Tukikora numva kuri gitari numva umuntu wayikora. Hari indirimbo ya Andy yitwa Valentine narayikunze. Uburyo icuranzemo, uburyo iririmbyemo. Ni indirimbo nakunze mpita numva. Niyo muntu wabinkorera neza. Ntitwari tuziranye, niyo proje ya mbere dukoranye ariko ninjye wamwishakiye ndamuhamagara. So turagenda turakorana. Nawe ni umuproducer mwiza cyane w'umuhanga uzi ibyo akora, uzi umuziki kandi nawe ukunda akazi, wubahana akazi. Yego. So turakorana neza. Amagitari ari mu ndirimbo yakozwe yacuranzwe n'umuntu witwa Arsene.
Mhm. Byabihe igitekerezo cy'indirimbo byabihe. Igitekerezo cyaturutse kuki? Igitekerezo ngiye ubundi ndirimba life ya buri munsi abantu ba ibintu bihoraho buri munsi. So ndirimbo uburyo story meze mu ndirimbo mba ndi kuyibutsa umuntu twigeze kugirana ibihe byiza cyangwa yagoye igeze kugirana ibihe byiza ari umuntu gutyo mushobora kubita n'umuntu mukamera neza mukishimuga mugahuza urugwira ariko wenda ntibikomeze kubera impamvu runaka ariko wenda nyuma y'igihe ukaba wakenera kongera bya bihe ko bigaruka. So niho indirimbo ishingiye. So ntabwo ari indirimbo ivuga kuri Gaju wenyine, ni indirimbo y'abantu bose. Ibyo ari byose nubwo waba ufite umuntu wawe ubu ngubu umeze neza, kera hari uwo wigeze nawe mwari mumeze neza ariko wenda uwo mutakimeze neza. Yeah. Ushobora kuba wari mwigeze ariko ubutamufite wenda ushaka gukora iki gusubira muri bya bihe nawe. So indirimbo gara turanze vibe aza gutyo tubikora gutyo. Uwo muntu wowe uramufite? Uwo muntu umuntu arahari man. Arahari. Uri kubaza ute man? Hari igihe umanzi akora igihangano cyanjye hanze ugasanga gifitiye umumaro rubanda rurimo kucyumva ariko nawe nawe kimukoraho nawe kimukoraho aya nanjye kinkoraho cyane kinkoraho ntabwo ngiye niheraho kubera ko nibyo nzi nuko nyine mba mbizi urumva. So nawe waririmba ku byo utazi. So nubwo waba uri kuririmbira abantu bose ariko ugerageza nawe ukipimiraho ukavuga ibintu byigeze kumbaho cyangwa ibintu byarabaye nabifashe gute cyangwa nabyitwaye mu gutso. Ndirimbo ni abantu bose nanjye ndimo. Yego. Ubushize waravuze uti ningaruka ndagarukana imbaraga zidasanzwe bakunzi banjye bakunda umuziki wanjye kabisa mumbe hafi namwe mwumve ibihangano ngiye kubazanira. Indirimbo byabihe imaze kujya hanze, video ndetse na audio byose icyarimwe bigaragara ko hari izindi mbaraga runaka wazanye. Ingamba nshya ku muziki wa Kid Gaju zifashe gute? Ingamba nshya zo ni ugukora ko narababwiye ngo iki ni igihe cyanjye nafashe umwanya wo gutegura kino gihe. Nabifashe umwanya n'imyaka myinshi abafana banjye batabyumvaga uburyo nkoramo indirimbo nke, ariko njye nari mfite target kubera ko narabivuze hano kuri TV, narabivuze ko ikibugu uburyo cyari kimeze njyewe cyarangoraga. Ariko ubu ngubu aho ikibuga kiri ushobora kubona umutoza. So that mean ibintu imbaraga zo ni nyinshi kubera ko ikibuga ubu ngubu nkisanzuyemo cyane kurusha mbere. Kurusha ni nayo mpamvu indirimbo zigomba kuba nyinshi kurusha mbere, umuvuduko ugomba kuba mwinshi kurusha mbere. So uko nari naniwe gusohora indirimbo muri kiriya gihe ariko nabonaga atari byo byangombwa, ariko ubu ngubu ni ngombwa cyane kuko indirimbo zisohoka kandi nyinshi. Nkeneye kuba bize n'abafana banjye bakeneye, sinshaka kuba zongera kunkumbura. Icyo ni cyo kintu ushaka kwirinda. Ntabwo duheruka kumva indirimbo ya Kid Gaju. Za ndirimbo wakoraga mbere zinjira muri club, ubushize wadukubise akaririmbo keza cyane urimo na Amalone, ariko wasaga nk'umuntu uri mu ndirimbo zituje zumvikana abantu bari mu rukundo, zumvikanisha abantu bakundana cyangwa se abantu bari mu mapenzi. Ko tutaheruka kumva indirimbo ya Kid Gaju noneho iza ijyana abantu muri club cyangwa se ibyinisha abantu? I think sezo tugiye kujyamo festival season nizo ndirimbo zigiye kuza, ariko indirimbo zose ni indirimbo. So gusa bayitege ko indirimbo igiye gukurikira ni indirimbo itagomba gutuma n'umuntu n'umwe asigara yicaye iri kuvuga. So zirahari. Hanyuma ubushize tuganira nagize n'amahirwe yo kuganira na mushiki wawe, umwe mu bo ukunda kuvuga cyane uvuga uti yambereye papa ambera mama aho byari ngombwa, ukanagaruka ukongera ukavuga uti niwe muntu mu bavandimwe bose nagize wansitikinzeho angumaho akomeza gushyigikira umuziki wanjye. Nagize amahirwe yo kuganira nawe ubushize, nawe yinjiye mu muziki aravuga ati njye ntabwo kwinjira mu muziki ngendeye ku myaka mfite, ntabwo ngendeye kuki, ariko ngendeye kugusohoza ubutumwa Imana yancishijemo. Uyu munsi kuba ari mu muziki nawe ukaba usanzwe wari urimo ukora n'ubundi, ntibishobora gukoma mu nkokora bwa bushobozi yajyaga gushyiramo wenda ku bijyanye n'umuziki, akaba nawe yabwihererezaho akavuga ati Gaju nawe dore amaze kuba umugabo niyirwaneho. Oya, ndakeka ko nta kibazo bizateza kubera ko
ubu ngubu ndi mukuru cyane ndi wa mwana wo kurekura ijosi ntacyo bitwaye gusa nyine nawe ntacyo byanjye byamuhungabanya kubera ko buri muntu wese agomba kuri cyo yiyumvamo arabikunda arabikunda cyane kandi icya mbere ni mu mutima w'umuntu icyo ukunda ikigushimisha n'icyo ugomba gukora kuko n'icyo tubereye hano kuri iyi si ntabwo wabaho gusa ukora ibintu ari ukubera babigutegetse cyangwa kubera babigufurushije kubikora ahubwo nawe ugomba kugira ibyawe wikuramo ugakora ukunze cyane umutima wawe so arabikunda ahubwo mumushigikire hanyuma wowe umushigikire nawe njye nta kibazo mfite ndi mukuru cyane ubu ngubu ibyo yakoze ni byiza kandi nabimushimira kandi ni kandi nabwo aracyakora ntabwo umuziki wahungabanya ibyanjye nta kibazo ukimara kubona yinjiye mu muziki niki watekereje Gaju icyo natekereje okay yari asanzwe aririmba muri korali kuva kera nakunda kuza aba muri korali ariko yari ashize igihe atabirimo so natekereza ibintu byinshi nyine nk'umuntu mukuru nyine ugiye kujya mu bintu kandi nzi njyewe nzi stress yabyo n'ibiki ndabitekereza nyine mbona ko agiye ku nk'umuntu nyine ngiye impicubahiro kinini cyane so narabibonye nyine mugirira ubwoba nyine kubera ko ni ibintu bitoroshye urabizi n'abantu batoya birimo nawe yarabivuze mu kiganiro avuga ati ntabwo nari nzi ko bagaje bagowe bigeze hariya ni ibintu bigoye cyane so namugiriye impuhwe ndavuga ati uyu mubyeyi agiye kujya muri ibi bintu wenda ashobora kuba abikunda azi ko biryoshye ariko atazi imvune yabyo n'uburyo bikorwamo cyangwa uburyo birusha so ibyo nibyo natekereje ariko ari kubikora katumusengera azabikora zagende neza ubushize dukorana ikiganiro yavuze ko yumva yakubwira ngo garuka muri gospel ureke izo ndirimbo zawe za byabihe ureke izirimbo za mobera ibyo nyine nibyo ni wenda ni sinzi ashobora kuba ari interview ya mbere yari akoze akagira ubwoba wenda akabicurika ariko ariko ibyo se indirimbo se byari icyo zitwaye ngo yumva yakubwira rwose ngo wigarukire muri gospel urabona nayishobora ubu ngubu ashaka kunaniza umuntu wakoze gahunda agakora tonado agakora mama bebe agakora it's okay agakora ugakora nzirikana ugakora sijui man ariko ugarutse nko muri gospel ariko naza kabisa gospel nge ni umuziki nakuriyemo ndawuzi cyane ntabwo gusa nyine byantunda nyine kugira ariko muziki wose ni umwete w'ubisaba kuko nza no murumva muri gospel mva muri korali ntiri umupeti najyaga muri studio nkaririmba indirimbo ariko nkumva niyo muri korali tu nkumva mfite n'isoni zo kuyisohora kubera ko nkumva melodi nagumye mu rusengero so byaje guhinduka nyuma so nabyo nakongera nkabyitoza ariko nta gahunda ihari kandi nta gahunda ihari abiyabizi ko ntabwo ndi umuhanzi wa gospel kabisa nta gahunda ahari n'ahari hanyuma agusabye indirimbo we akagusaba Collabo nka mushiki wawe kandi akakubwira ati ndashaka ko turirimbira Imana ndashaka kugusaba Collabo Kid Gaju dore uri musaza wanjye muto ndashaka ko dukorana indirimbo akajya muri studio akandika then nawe ukaza ukandika ibyo ariko bishingiye ku kwamamaza ubutumwa bwiza ndi mu artist urumva aba artist bose nta muhanzi tuzakorana indirimbo yego nta n'umwe kabisa gusa indirimbo igomba kuba ifite papasi runaka igomba kuba ifite hari gahunda ihari iyo ndirimbo ntabwo ngewe nkiri wa muhanzi wo gupfa kuririmba gusa ngo kubera habonetse studio cyangwa kubera ko abantu bakeneye kuririmba ni nayo mpamvu speed yanjye nyijyana uko ushaka ngomba kuririmba n'umuntu chemistry ari ngombwa ngomba no kuririmba ari ngombwa ntabwo ari gupfa gukomeza kuririmba gusa cyangwa gupfa ugomba kuririmbana n'umuntu ufite gahunda abaye afite gahunda abaye ni umu artist radiyo aramukomfamiye
so kandi byemeye ko naririmba na artists bose dami dushokora Collabo yigusabye wayimuha narire anytime big time ubwo Debola byumve turamusubije cyane ndabizi ko kino kigana ari buze kukireba Debola turagusuje cyane kandi turamutahije cyane turagutahije kabisa mu izina rya Yesu eh akomeza gubwe neza aho ari hose idirimbo yawe na Pastor Bugembe twarayibonye kandi komeza duhe nibi n'indi mizigo reka dutegereze ni yawe na Kid Gaju anytime big time big time big time wundi dusuriza abantu aho ngo muri Canada ababwire bazaje bareba Yago TV show ubabwire baje bareba Yago TV show bakore subscribe basharing ibiganiro kugira ngo baje babona ibintu byiza gusa Kid Gaju umuntu akomeje ngo niki kintu ukumbuye cyane kurusha ibindi wamusubiza iki ikintu nkumbuye kurusha ibindi nkumbuye Zion ngwe umungu wanjye ashize amezi menshi tutabonana so niwe muntu nkumbuye ibindi bintu byose bishobora kuza nyuma y'icyo iyo ukumbuye Zion ukora iki kandi udashobora wenda no kumuhamagara kuri telefone ngo umuvugane cyangwa se umurebe iyo mukumbuye mfite ama videos menshi yanjye nawe mfite amafoto menshi iyo bibaye ngombwa namuhamagara kuri video tukavugana nabwo iyo bitakunze njya muri ayo mafoto nyine urukumbuzi uragumva nyine ubwo byabihe ntiyabishingiye wenda kuri mama wa Zion dore ko wenda mudaherukana n'umwana mudaherukana ubwo bintu byabihe n'indirimbo y'abantu bose gusa ariko nawe kandi arimo yes mama wa Zion byabihe n'indirimbo y'abantu bose so nimba ari yago ni gute tabiye mama Zion nimba ifata kuri yago kuki witishobora kumufata Nikoye. Indirimbo y'abantu bose including ha. Yaman. Hari ikintu ushaka ko tuvugaho. Ari abantu baba badukurikirana umunsi ku wundi ariko batazi struggle tunyuramo, batazi nibyo duhura nabyo, batazi ibyo twarayemo, batazi ibyo twiriwemo. Just washyira ifoto hariya, umuntu akaza kivugira ibyo ashaka. Washyira hariya video, umuntu akaza kivugira ibyo ashaka. Nkanjye mpamba mvuze gutyo nuko hari comment mba nabonye ariko kubera ko ngiye nkuzi bigatuma ngiye mbabara kurutwa wende we wana babara nk'umuntu nka video yawe na postinze ejo hari umuntu waje ahita avuga ngo ijwi ryawe ngo amatabi ngo ngibitabi ngo bimaze gutwara ijwi ryawe ngo burundu ngijwi rya Kid Gaju riragiye rirarangiye ndagira ngo kino kintu ari nabwo bwa nyuma wenda tunakivugaho icyo kintu kitabi bahora bakuvugaho Kid Gaju ndagira ngo ugire icyo ukivugaho kandi biwe n'ubwa mbere n'ubwa nyuma tukivuze wenda kuri Yago TV show ngahitabiri yarakwishe ngahitabiri rakudindije ngahitabiri twa muziki wawe ngahitabiri twa ijwi ryawe ubwo nyine je ibyo nshinzwe abo ngabo simba nshinzwe kandi abo nabo kandi bagomba kubaho abo baratumotiva gukora urumva so nimba ari umushindirimba kumva itari kuvuga ubwo nyine ijwi ryaragiye so abo ngabo sinyifite umwanya w'ibyo ngibyo ibyo sibyo bi mu bintu nkeneye gukora muri iki gihe sinyine gusubizanya nabo so ngiyewe iwacu sibyo mushiki wanjye nyine uri kuza muri ubu buzima bwanjye butandukanye n'abandi bantu bose tuvukana so buri kuri televiziyo buri ahantu hose buri muntu wese yemere kumbwira icyo ashaka buri wese yemeye kujyaginga ifoto yanjye hari n'abitirira njye bakakora ibi bintu so urumva ni ikintu kinini ndashobora kuvuga ngo nabuza abantu ko none se wipostinga n'abantu bakubwiye ko indirimbo bayikunze cyane iyo comment iyo nyine nabo benshi yes so ibyo ngibyo abo ngabo bagomba kubaho kugira ngo dukomeze tumenye ko bahari cyangwa baduhe courage yo gukora ariko si bo bantu tugomba gufocusingaho njyewe umuntu wese yemere kuvuga icyo ashaka njyewe ubuzima bwanjye as long ndi happy urumva kandi ubu ngubu wenda nawe wavuze ibyo bintu yaba yaratubabare wenda nawe akazasohora iyo ndirimbo tukumva ijwi ry'uburyo rivuga utanywa itabi byadushimisha wenda tukavuga dufite icyo turi gukompara ariko uzi uzi kuburana n'umuntu utanagaragara uwo muntu ejo mu kiganiro nakoranye na Gisa cy'inganzo naramaje ni ko hari abantu bavuga ngo itabi aravuga ngo uramutse unywa itabi reka kuyobora ku gukora ubukwe cyangwa kugushaka umukunzi umwe ugakora iryo tabu uzakomeza urimwe ryaba ari byiza
siwumva se eh siwumva abantu mane dufite ibintu dukora ibintu byacu abantu baba bafite ibintu biratugora kubikora niyo mpamvu bo biborohera kuza akivugira icyo ashaka nuko atabazi ibyo umuntu yakiyemo kugira ngo bira ibintu bibi anaze no kuri iyo page gukommenting so ibyitabi ntatabi kandi ntacyadindi urumva nakubwiye ko ngiye igihe nshakiye kuririmba nicyo gihe ndirimba kuko nta muntu nyishuza nta muntu ndi mu ideni usibye abafana banjye bonyine ngere igihe nabakumbuye nabo bankumbuye so abo ngabo batari n'abafana baza kuvuga ibyo ngibyo bo Imana izanabatembereze rwose ibakure kuri Yago TV hari abantu banyandikiye ubushize bavuga ngo niwongeye gukorana ikiganiro na Kid Gaju uzasuhuze abanyamurenge bose unamudushimirire ko ari umunyamurenge kandi akababyemera njyewe ntabwo nari mbizi ko bibabaza abantu kuba umuntu ngo ajya kuri kamera ngo akavuga ko atari umunyamurenge kandi ari umunyamurenge nabonye comments zigera nko mu 10 imana inbox ngo uzatubwirire ngo TMC uzatubwire ngo runaka ngo hari abantu bacu ngo batwiyakane ndavuga se ibi ni ibi basuhuje abantu bose abavandimwe banjye aho muherereye bose ku isi yeah very proud y'icyo bari cyo bose ndabasuhuje imana ikomeze bagirire neza kidigaje nawe uri proud very very proud yeah man utewe ishema no kuba uri umunyamurenge wese n'uri umunyamurenge nta murenge ubamo nta murenge ubamo mubamo ubwo se uri umunyamurenge abanyamurenge bose ndabasuhuje rata ukomeze mu mugugu abanyamurenge bose mu Rwanda supporting umuhungu wanyu ufite indirimbo yitwa byabihe mugende muyishake ni yanyu yaman abanyamurenge mwese ahantu muri ku isi yose by'umwihariko abakunda Yago TV show abakunda ibiganiro byacu turabasuhuje cyane kandi nabo ngo baba bagerageza kwihakana abo bari bo rwose si byiza umuntu tuzabafata tubakubita ikiboko biboko byo kunda uzabafata kabisa ibiboko Gaju ngereka ngushimire cyane mushimire cyane ariko ntago ndi bukure kure nakubajije ngo nyuma ya byabihe twitegura indirimbo imeze gute ni indirimbo yakubehe ni indirimbo izazana na video cyane ari indirimbo izazana na video vuba hanga mu minsi mike nkuko nari nateganyije kuzasohora zombi mu cyumweru kimwe ariko twatubaza nagiye mbabwira ko twiye turapanga imana niyishyira mu bikorwa indirimbo nayo irahari izaba ari indirimbo yo kubyina indirimbo yo kuririmba irimo melodies irimo injyana irimo yakoze n'umu producer abantu bakunze cyane elements big up then n'indirimbo nziza ndabizi ko abantu bazayakira kandi yeah iri heavy cyane yaman dusoza n'igihe tugiye kujyamo tunasenga imana wenda ngo ibintu covid igira ihagarikira ibintu bisubire mu ntuza mu buryo kuko imizigo tugiye gushyira hansi imizigo yo gutuma abantu bakomeza bicaye mu mako dusoza ndagusaba ku ndirimbo zawe ebyiri nkunda cyane kurusha izindi ndirimbo wakoze harimo indirimbo yitwa Toka Zaman wakoranye na Tonix buriri mu ndirimbo zawe nkunda cyane nubwo kubera ari indirimbo yasohotse kera hari abantu benshi batayizi ariko bagiye kuri YouTube bakareka mu Toka Zaman Kid Gaju alongside Tonix Alan from Uganda iyo ndirimbo ndabizi ko mwayikunda unaduye ku ndirimbo yitwa Mama Bebe yatumye izina Kid Gaju riba brand oh mama bebe kutaye umwana mama bebe oh mama bebe kutaye umwana mama bebe Mama bebe kuzikononza ndabigirane O mama bebe yeah. Itoka zamani mimi na wewe Toka zamani mura inakusi isiwe siku uje ukalala bila kupiga simu yangu ikwa maombi yangu ya kila siku siwezi kusabu kutaja jina lako koko inanana yagukunda cyane kurushukumera kundi mugongo wa nyina niyo maana miss sweet lips baby you the only one I need Only one line, oh you drive me crazy, baby. Toka zamani, oh no, toka zamani,
nukuri ndagukumbura yeah yeah mazima tochimanyi gwampamba onchawa nangene chawa oh mutima gumbanja no mubiri nagogwe chanze urudi urudi kwangu urudi unajua wande wangu urudi Murembo kuliko mwezi unanga kama jua Murembo kuliko mwezi Murembo kama jua toka zamani Ijwi ryaragiye dore Yeah man